In the world. What, what in the world? What in the world? In the world, in the world, in the world. Hey. Nibyo, simbitindeho. Darira, kwanguka. Ahe, nkawe urambaza iki? Niko nyiragashinga ihembe we, wenda kubaza iki? Urabona ko wari undaruye, uzi ko rukara rizamutse. Ariko abakobwa twaranagowe. Nari nkuraruye se, nari nkubwiye ngo undebeshe ubwo bwiso bwawe? Nta soni, iyo ureba ku ruhande. Njye ndi umuvuzi gakondo ubu muri twe gakondo yawe ubundi urayizi. Gakondo ni mu ijuru. Turi kucumva. Imana ndayemera, na Yesu ndamwemera. Uri kumbaza iki? Fire, fire nyoko. What in the world? What in the world? What in the world? In the world, in the world, in the world. Hey. Imbaraga z'ijuru nizimanuke, umuriro wake. Bakozi b'Imana, ihagaze, mbabwire, dufatanyije umurimo. Harimo amadayimoni agenda yinjira abantu. Umuriro ugiye kwaka hera ari imbere. Umuriro wake, umuriro wake ukongore. Fire, umuriro wake. Ndategetse mu izina ry'Imana ihoraho, Imana dukorera, umuriro wake. Ndategetse umuriro wake, urumva? Umuriro wake. Mukizwe, mukizwe we! Amadayimoni, abakonikoni, abashuraguzi, ndategetse abapfumu, ndategetse umuriro wake, umuriro wake, manuka, manuka, byiza byiza, umuriro wake, umuriro wake, ndagutwitisha umuriro wa mupfumu we. Gapfumuka amazuru, niko wangunze. Uri kumbaza iki? Wowe n'agahanga wose yazwamo n'amadayimoni ko kwigenga cyane kw'imbogo butayu bushoboye ko ariko n'Amavubi. Uyu mudugudu ni jyawe uwuyobora. Mu ijambo ry'Imana ategetse ngo urarimbuka. Reka ye. Fire, fire. Have mercy upon us. Kamabwira sha, ntabwo mu nkanga kora mu nganzo sha. Ukoze iki? Reka fate ku mavuta mangane namwe, amavuta y'Imana. Haleluya, haleluya, fire. Asatu kumunio. Fire, bakongoke, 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 bakongoke. God have mercy upon us. Nibyo, simbitindeho. Darira, kwanguka. Ahe, nkawe urambaza iki? Niko nyiragashinga ihembe we, wenda kubaza iki? Urabona ko wari undaruye, uzi ko rukara rizamutse. Ariko abakobwa twaranagowe. Nari nkuraruye se, nari nkubwiye ngo undebeshe ubwo bwiso bwawe? Nta soni, iyo ureba ku ruhande. Wese uri umukobwa cyangwa uri ikigusha? Asaba mugabo wakize. Ziba nawe, fire. Ariko nawe fire, ubundi uri kumbaza icyo waga pasiteri we? Nawe uri pasiteri w'ikinyoma, uri kugendana ibyuma mu ikote, uri umupasiteri wuzuye byanze umukonikoni, wenda abantu barabizi. Ubundi uri kumbaza iki? Uriya mukobwa uri kumubaza iki? Nawe muhora mushinga, abadayimoni babaritsemo. Umukobwa se niwe wari umukoye? Ariko ubundi ubwo muri gupfa iki we? Igorata muko, twegere twubwire ikintu kiri gupfa. Abapasiteri sinzi ibintu bigize, ngwino. Usibe kunyegera, utandarura, kuko unyegera nakuvamo. Ase wa mugabo watuje, bakabanza bakadukemura ikintu turi gupfa ubundi. Se wa mukorikoni we, reka nuze. Okay, nkani mumbwire, muri gupfa iki rero? Igorata shiri, nako muko, uyu mugabo ikintu turi gupfa, adusanze mu muhanda aravuga ngo abazimu ni base. Twebwe niba tubonyemo abazimu, sinzi ikintu ari kuduhora rwose. Muri make, sinzi ikintu twe turi gupfa n'uyu mugabo, mubaze nawe. Natubwire nyine, ntari kumva. Dore di, nawe ugize akabaramu itunda. Adamu na Eva wapfuye, urarizi. Ese ubukwe bw'ikana neza buhindura, ahindura amazi divayi, bwari ubwande? Ngaho uvuge, kamuvuge se twumve. Ukavuga idahiye, mvuga iki se? Vuga ibyo bakubajije kinyuranewe. Kandi murebye neza wasanga ari abanyabyaha. Kabisa, ntabwo ubeshye, wabona ibyo binyabyaha. Vuga icyo turi gupfa, uri kutubaza iki? Ndi kukubaza iki se wanyereye imbwa we? Umuhanda wari uhagazemo wari uwaso, nibyo nahereye kuva kare nkububwira. Asubwa kubaza ubusa, umuhanda ukira nyirawo. Nibura kibera igihoni, nakubwiye ngo uriya mudugudu ni njye uwuyobora, ni njye uwusengesha. Se wa mugabo, wavuje utuje ukareka kugenda uvuga cyane ko atari sawa? Ego rata nyina wa Jambo, natuje rwose. Mbwira ikintu muri gupfa muri makeya, sibyo? Mba mubwira mukobwa mwiza, Satani gende mwanga, n'abamukorera ndabanga. Fire, bakuze amadayimoni, umuriro wake, fire, fire! Bikira Mariya. Muko, umbabarire, sibyo? Niba wumvise umuntu ngumanga mubyibe mubirebe wangegera, niba kubwira ko nkora Satani, jewe ntabwo abakurambere ba kera, njye ndi umuvuzi gakondo mw'izuru ubu muri twe Gakondo yawe ubundi urayizi? Gakondo ni mu ijuru. Turi kucumva. Nanjye Imana ndayemera, na Yesu ndamwemera, uri kumbaza? Fire! Fire na nyoko. Nawe na nyoko, fire akinini. Nawe ko bano bari kuvuga witambitsemo gute? Ceceka bano babiri bavuga. Uyu mugabo agira utugambo, urashoboye ibyo rero turavugaga muko. Rero n'umupasiteri njye sinzi ikintu ari kunsaba, wambabare nanjye ko nkorera Imana, njye ko nivurira abantu byatuye umupfumu, urambaza iki? Uvura abantu uri umukozi w'Imana? Reka hano buri Gakondo muntu umwe. agira inama, hano buri Fire! muntu Fire we, fire! Nta namwe sha. Fire! Urimo kino kivangu, kino kivangu. Amakara Abakara bafungura amashyi. Nawe urasa nk'amakara. Hano buri muntu afite Imana ye, mureke umuntu. Imana yawe ni iyihe? Imana yanjye ni Satani. Ha, muko nawe urabyumviye, Imana yawe ni Satani. Muko, nakubeshye. Ndashaka kubarimbura. Afite abazimu. Urimbura nde? Urimbura. Kurimbura nde? Fire! Abadayimoni babashiremo, nawe bagushiremo. Mukora Imana isumba byose. Wowe Imana urayise ubundi? Mukora Imana isumba byose. Wowe Imana irahe? Iyambukije inyanja y'Abayisiraheli igacikamo kabiri, fire! Iyo Mose yakoreye, fire! Igacikamo kabiri, yewe maze akaza ukizwe. Ceka nawe ukizwe, Yesu yatuziye. Ukizwe n'uwacu, Satani n'uwacu. Satani, Satani uwo nguwo n'abambari be baraziritse, barashyinguye. Bashoboye twe tuziritse. Ikuzimu, ikuzimu, ikuzimu. Turabonye uw'ibyuma mu kanya, turabonye ari kuw'ibyuma muko. Uyu mupasiteri arishushanya, uyu nguyu abaturage arabararuye. Tuye mu izina rya Yesu. Ngo mbabwire mwangegeramo aho bigeze, ndabona mutari kumvikana, reka nanigendere. Oya muko, garuka gatoya muko, ya garuka gatoya, garuka gatoya, mbabaro, garuka gatoya. Ndagarutse, ariko mbahaye umunota umwe. Nimuba mudasoje ibyanyu ndahita nigendera. Njye nabivuze n'ubundi, ndabatwika murashya. Si icyumba. Murashya, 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 bagasema unyigabo. Nawe urasa. Murashya, murashya, urasa, urasa muri rusengero, niba bakuzi wowe, niba bakuzi. Ubundi kuko amavuta y'Imana aturiho. Ntayaba ariho nta mavuta mufite, muri abanyabyaha, Yesu abareba ubwo namwe. Murashya, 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 murabwira ko pasiteri ndakwemye mu buzima bwanjye, n'umumaraso yanjye uvemo, nawe uruteka Njye pasiteri mbivuyemo. Muvemo. Umva rata mubwire mwa bantu, Satani kandi ariyo aracyakora. Ndagaswi.